turabasuhuje cyane mwese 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 mukunda mugakurikira Hot 250 TV yacu yizewe. Bahaye ikaze mu gikoni cya none aho tugiye kwiga uburyo wateka ifiriti y'amagi. Ifiriti y'amagi ni ifunguro ryiza cyane ritagora kandi byoroshye kuritegura ku buryo utegura ya magi abantu bakakubaza bati se izi ni inyama, iyi ni ifi, iyi ni inkoko, iyi ni tofu, bikabacanga ariko warya waryaho ukavuga uti iyi ni ifiriti kabisa kakigira gutya. Mbaye ikaze rero reka mu kanya mbereke ibikoresho dukenera ndetse n'uko dutegura iyi firiti. Mwibutsa ko uyu munsi turi kumwe na Red Teacher's Kitchen, nindi channel nabahitiramo ijyanye no guteka, ijyanye n'amasomo ajyanye n'igikoni. Hanyuma ujyeho kuri iyo channel ukore subscribe, hanyuma ukurikira amasomo meza cyane Letitia yatugezaho ajyanye n'igikoni. Ikaze mu gutegura rero iyi firiti y'amagi turakenera amagi atogosheje. Amagi atogosheje ameze gutya. Ni uburyo uyatogosa ku buryo aza afite forume. Ushobora gukoresha bwa buryo tugeze kwiga uyatekera mu ishashi, ariko noneho uyu munsi reka nsubize inyuma mbereke uburyo aya magi wayategura mu buryo bworoshye. Turabanza rero dutogose aya magi. Mu kuyatogosa turakeneramo igitunguru gitukura, wabanje gukata duto duto, dukenere poivro z'icyatsi, murabizi ko abo iz'amabara atandukanye nazo twazikasemo duto duto, turakenera celery twazikatakase, dukenere umunyu ndetse n'amagi mabisi. Ibi ni byo dukenera kugira ngo dupanze gutogosa ya magi aze kugera ya forume mwabonye. Bikoresho bimaze kuboneka, turafata ya magi tuyashyire mu gakoresho turi buze kuyatekamo. Hanyuma amagi tumaze kuyashyira muri ka gakoresho turashyiramo umunyu mukeya wo kugira ngo ya magi yacu aze kuryoha. Tumaze gushyiramo umunyu turavanga. Turayakubita ku buryo ubona ko ya magi aranoze. Hanyuma dushyiremo bya birungo birimo celery, igitunguru cy'umutuku, dushyiremo na poivre. N'ubundi tuvange. Ya magi yivanga na bya birungo. Ubona ko ibirungo dukoresheje ni ibirungo bikiri fresh, bikiri umwimerere. Tumaze rero kuvanga, ubona ko ya magi yose yivanze na bya birungo, turajya guteka aya magi. Reka mbere ku buryo tuyatekamo kugira ngo aze afite forume nziza kandi ahiye. Turafata isafuriya dushyiremo amazi makeya, biturangiza duterekemo ka gasahani karimo amagi. Tukamenya ko byageze ku ndiba ya safuriya, turapfundikira ducane tureke ya magi yacu abanze ashya. Amazi arabira agashya ari nako ubushyuhe bugera kuri ya magi. Muraza kubona nyuma y'iminota nka 30 amagi yacu aba ameze. Iminota ishize ari 10, turareba impinduka zabayeho.
urabona ko uko amazi agenda abira n'ubushyuhe bukubita kuri ka gasahani twashyizemo ya magi biri kugenda bihinduka ntabwo bikira amazi turongera dufundikira utegereze iminota 30 ishire turaza kubana nabwo impinduka hanyuma rero ya minota ishize turapfundura turebe magi yacu urabona ko hano yahiye kajuro ni fo kurumba ko afashe turakurikizaho rero kuyakura muri aka gasafuriya twitonze kugira ngo tutaza gushya hanyuma dutereke mu mazi akonje kugira ngo abanze ahore hano rero bimaze guhora turakura muri ya mazi dushyire isahani ku muntu ukunda umureti utogosheje uyu nguyu waba wamaze kuboneka ya magi yacu rero murabona ko yafashe forume bisaba gukuramo witonze kugira ngo utaza iyi forume kuyishwanyaguza hanyuma ndabereka igikurikiraho hanyuma rero tumaze kubona iyi forume turakata mo ibice twifuza bitewe na forume ushaka oya ifiriti yawe iza imeze amafiriti ya magi turi gukata amafiriti ya magi ifiriti tubanze duteke saba kukata witonze kugira ngo utaza kwica forume mama ewa chitende mama Mama. Dufite rero amafiriti yacu reka tubanze tuyarunge kugira ngo tugire ya firiti iryoshye kandi ubona ko isa neza. Ifiriti ya magi. Yego. Ibirungo dukenera rero turakenera izi ni tungurusumu twabanje gusya hanyuma utu ni utuvungu tw'umugati cyangwa se ubashije kugura chapelire niyo wakoresha iyi ni ifarini umunyu dukenere black pepper dukenere akarungo kitwa onja kaza gutuma ya firiti yakimera neza itukura aya n'amazi turatangira rero dukore icyo kirungo tugikorere mu gasahane kamwe dufite tungurusumu turashyiramo akunyu gake cyane kuko mu magi twari twashyizemo ubundi niturangiza dushyiremo agafarini hanyuma dushyiremo no kuri cya kirungo cya onja bakizi bakunda kugishyira no mu nyama dushyiremo black pepper nkeya hanyuma amazi make tuvange turashaka uruvange rufashe ariko rudafashe cyane
Niyo mpamvu ubona ko ndi kwigengesera mu buryo ndi kugenda nongeramo amazi. Mama, karame. Guhoza. Oya, ntabwo ari uguhoza ni ukuvanga. Kuvanga. Yoni, fiete. Kuvanga, mama. Kuvanga. Kuvanga. Turaza kurya. Fiete. Ye. Ye. Fiete. Urabona ko rwa ruvange rwacu ukuntu rumeze ntabwo rufashe cyane ariko mama ntirurekuye cyane. Icyo dukurikizaho rero turiyegereza ya twa tuvungu tw'umukati hanyuma tujye dukoza agafiriti kamwe ka ya magi muri uru ruvange n'ifarini n'ibindi birungo hanyuma dukoze muri chapelleri cyangwa se mutuvungu tw'umukati. Tumukati. Ku buryo rwose ku muntu tutatangiranya avuga ati iyi ni inyama ni iki. Gutya niko tubishaka. Fata kandi gasahani ku ruhande tuza kugenda dushyiraho byamaze kuboneka. Gutyo gutyo niko dukomeza tugakora ya mafiriti yose kugeza arangije. Nakubungu abataraba amafiriti. Hanyuma rero tumaze kurangiza ya magi yose tuyashyiraho cya kirungo nk'uko mubibona bisa neza cyane turajya mu gikoni duteke. Mwibutsa ko Leti Chas Kitchen ni channel ifite amasomo ajyanye no guteka cyane ko ngiye kuyabarangira mwebwe mukunda ibijyanye no guteka musure iyo channel ya Leti Chas Kitchen hanyuma muri amasomo ariho atandukanye yo guteka mu buryo bworoshye kandi bukenera ibikoresho byoroshye. Hanyuma rero turafata amavuta namara gushya tutangire kugenda dushyiramo ya magi. Turaza kugenda duhindura nk'uko uteka ifiriti bisanzwe kugira ngo ataza gushirira. Rwose ni ifiriti ibisa neza cyane ku buryo ushobora kuyitegura abantu bakavuga bati se iyi ni inkoko ni tofu ni inyama bakabazi bangakoresheje kugira ngo ugere kuri iri funguro rimeze gutya. Hano rero amafiriti yacu aba yahiye
turayarura. Ubona ko rwose ibisa neza cyane. No kuryoha kandi niko biba bimeze. Karibu ku meza muze turye turyoherwe ni ifiriti y'amagi iryoshye cyane imeze neza cyane. Yaryoshye? Niba warariye ifi, niba warariye inkoko, niba warariye tofu, ni ifiriti iryoha kurusha ibyo byose nkubwiye. Nawe uzabigerageza ubiteke uzambwira nyuma ukuntu wumvise bimeze. Reka rero mbashimire mwese twabonye muri iki kiganiro, mwabonye ko bitaguye gutegura ifiriti y'amagi mu gikoni. Uyu munsi ntabwo byari bisanzwe, ariko nawe nubitegura uzaryoherwa. Hanyuma uhita ukora subscribe kuri Hot 250 TV yacu yizewe. Nibutsa ko ku musozo w'iyi video urabonaho link y'indi channel ikwigisha amasomo atandukanye yo guteka. Uyisure rete cyatwishen, uyisure ukore subscribe urebe n'amasomo yandi ariho atandukanye. Tumashimire, mbifuriza kugira ibihe byiza. Tuma bye bye. Bye bye. Bye.